Hello nshuti zanjye, muri iyi video tugiye kurebera hamwe uburyo wahindura location ya YouTube yawe. Ni ukuvuga ngo ugakura igihugu yari irimo ugashyiramo ikindi gihugu weho wishakiye, kuko abantu bakorera kuri YouTube hano mu Rwanda murabizi ko u Rwanda rutari ku rutonde rw'ibihugu byemerewe monetize hano ku isi. Muri iyi video rero wowe tugiye kwirebana, urarangiza kureba ino video ufite ubushobozi bwo kuba wakwihindurira igihugu YouTube yawe yari irimo, ukayishyira mu kindi gihugu mu bihugu byemerewe monetize hano ku isi. Ushobora kuba wayishyira United States, ukayishyira Canada ndetse n'ibindi bihugu byinshi byemerewe monetize hano ku isi. Njye tugiye kubana nitwa Cheat Big. Nimba ari ubwa mbere umbonye, byaba byiza ukoze subscribe kugira ngo uzajye ubasha kubona n'izindi videwo dukora. Ikintu cya mbere, ugomba kuza ukareba mu kazi ya YouTube Studio wayisibye, warangiza ukaza ugafungura browser ya Chrome. Ni iyi ngiyi application, ukaza ukayifungura. Ukimara kuyifungura, uraza hano muri search wandikemo uti youtube.com/studio. Nurangiza ukande enter, usearchinge. Ukimara kugera hano, uraza urebe hano handitse account. Uraza urebe hano handitse account, dore ni ahangaha, ukandeho. Urategereza bitewe na interineti ya telefone yawe uri gukoresha. Ngo utegereze, turategereza twihanganye kugira ngo bifunguke tugendane neza. Bikimara kugera ahangaha, uraza ukande kuri utu tudomo dutatu turi hano muri iyi nguni y'iburyo, dore ngutu hano, udukandeho. Scrollinga uzamura, urebe hano hantu handitse desktop site, dore ngaha, ukandeho urebe neza nimba kano kantu kavivuye. Aka urebe niba kavivuye, urebe niba kavivuye kugira ngo ube uri gukoresha telefone yawe mu buryo imeze nka mashini, nka laptop. Niba kavivuye aharaba ari sawa, wowe urasubira inyuma, uze uzoominge ukoresheje intoki zawe ebyiri, uzoominge kugira ngo ibintu bibe binini, uze urebe iyi foto yawe iri hano hejuru, profile, uyikandeho. Ukimara kuyikandaho, bitewe weho na email ufitemo cyangwa se na email ushaka kuba wahindurira igihugu, uraza ukande hano handitse switch account, ukandeho uhindure ushyire mu gihugu, mushyire muri email ushaka cyangwa se YouTube ufiteho channel, bitewe na channel ufite. Ngewe kubera ko ndakoresha iriya, nta kibazo, ndakomenya nkoresha iriya. Ndaza nongere nkande kuri iyo foto. Nimara gukanda kuri iyo foto, nongere nzamure, nzoominge, ndebe hano hantu handitse YouTube Studio. YouTube Studio ngaha mwese murimo kuhareba, ukandeho. Ukandeho utegereze ko bifunguka. Mbibutsa yuko izindi videwo zigisha ibintu byerekeranye na YouTube, uburyo wafungura two step verification, zose izo videwo zihari zikozwe kandi zikozwe neza. Weho ukimara kugera hano, urazamura, uscrollinga uzamura, urebe kano kantu k'agasettings kari mu nguni y'ibumoso kuri telefone yawe. Kanze nkabereke, dore ngaka aka. Weho uraza ukarebe mu nguni y'ibumoso hasi, ugakandeho. Ukandeho utegereze. Nurangiza uze urebe aha hantu handitse channel, dore ngaha kabiri, naho ukandeho aho handitse channel, aba ariho ukanda. Tayari hano tugeze niho bigiye kubera, aho tugiye guhindurira igihugu. Urabona hano hantu handitse United States, nuko ngewe ariho channel yanjye iri. Dore ngaha mwese muri kuhareba, dore ahangaha niho ibintu bibera. Weho uraza ushaka guhindura igihugu cyawe, ukandeho kuri icyo gihugu kugira ngo bakujyane mu bindi bihugu byinshi, ubashe guhitamo igihugu wowe ushaka ko uzajya kiba kirimo. Uraza ukandeho bakujyane mu bihugu, uraza ushakishe igihugu, urebe igihugu ushaka icyo ari cyo cyose ugishyiremo muri ibi bihugu biri hano byose. Aba ari ibihugu wakoresha, ariko bitewe n'uko wifuza. Wowe ushobora gushyira mu gihugu ubona gikoreshwa n'abandi bantu benshi, cyangwa se ugashyira mu gihugu wihitiyemo. Ariko nk'hano uri kubona kuri uru rutonde ntabwo turimo kubonamo u Rwanda, bivuze ngo u Rwanda ntabwo ruri mu bihugu byemerewe monetize. Ngewe rero kubera yuko YouTube channel yanjye iri muri United States, dore ngiyi hano niho ngewe iyanjye yesitaye, ndayirekeramo kubera yuko ari iri n'ubundi. Nurangiza wongere ukoreshe intoki ebyiri zawe, uze urebe ahantu handitse save, dore ngaha. Uraza urebe hano hantu handitse save. Njyewe kubera ko nta kintu mpinduyeho kuri YouTube channel yanjye, igihugu cyawe kirimo n'ubundi nicyo ndekeyemo. Weho uraza kariya kantu ka save karaba ari umukara, ugakandeho. Ubwo uraba wemeje yuko iki gihugu wakozeho ari cyo ugiye kuba uri gukoresha mu buryo bwo location yawe. Uraza ukandeho, tayari biraba bibaye. Ni ukuvuga ngo ubu iyi videwo ndizera yuko abantu twagendanye neza, mwabikoze neza. Mbibutsa yuko izindi videwo zigisha ibintu bya YouTube mba nababwiye, mushobora kujya hasi mukareba mu zindi videwo, ukareba uburyo wasiba email yawe, ukayisiba mu bindi bikoresho byose wigeze kuyikoreshamo. Ni ibintu byiza cyane, bituma email yawe igira umutekano, akaba nta muntu wabasha kukwinjirira ngo abe yahindura nka password yawe ukoresha kuri iyo email, ngo abashe kuba yasiba ibintu wauploadinga kuri YouTube. Kuko akenshi hari igihe twauploadinga ibintu tugasanga byasibwe, tukagira ngo ni YouTube ubwayo yabisibye, kandi mu by'ukuri ari umuntu udufiteho uburenganzira uba wabikoze. Rero nimba batari banabikora ubu ngubu, bashobora kuzabikora umunsi umwe. Ikintu cyiza, wagenda ukajya muri videwo ziri hano hasi, ukareba videwo yo gukuramo email mu bindi bikoresho wigeze gukoresha, ukayireba. Ndaza no kuyishyira muri description y'iyi videwo. Ukande muri description bikujyane kuri iyo videwo, ubashe kuba wakura email yawe mu bindi bikoresho byose wigeze kuyikoreshamo. Ndabashimiye rero. Nimba wumva iyi videwo hari ikintu yagufashije, ubwo byumvikane yuko hari n'ikindi yafasha bagenzi bawe. Nimba ibi wari warabikoze, warabashije kuba wakora ibi byo guhindura igihugu, ukaba uzi uburyo bikorwamo, ushobora kuba wayoherereza bagenzi bawe baba batabizi, bakabasha kuba nabo bamenya uburyo bikorwamo. Jyewe rero mwari muri kumwe nitwa Big. Ibumva videwo nta kintu yagutwaye, wakora subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo izindi videwo zizakugerereho igihe.